before. Nabona ko umuntu wano wabuze umwana yaragiye yaramuze ntazana ariko nabonye Imana imuko. She been for the God. Tando ya sikara binigo. Ele stando ya been for the God. Shara hii ni Hilias. Mana yatwinze mu nzu haba harimo utuntu twinshi tugenda ducaracara nijoro. Ariko Imana yagiye igenda kuri buri wese ifunga imiryango yari ikinguye kuri buri muntu. Marayika w'Imana akomeza kuhagenda genda. Kanda tarimo, kanda tarimo. Utige, uko ugeragezwa, ahubwo ukiranuka. Nanjye nzaguhita amajyarindi, nasezeranije abakunda. Yo ntabwo twashonje, ntabwo twambaye ubusa, twabonye Imana mu buryo bukomeye. Dushimiye Imana, ni umwanya wo gushima Imana. Reka twakire abacu bifuje gushima Imana. Abantu babiri niba bahari tubaha kandi bashima Imana. Babari tubaha umwanya. Hari umuntu bifuje gushima Imana. Yego ndabona twese dusangiye amashimwe kwari Imana yakoze. Kuba turamuka tugahora duhumeka, Imana yatwinze mu nzu haba harimo utuntu twinshi tugenda ducaracara nijoro. Ariko Imana yagiye igenda kuri buri wese ifunga imiryango yari ikinguye kuri buri muntu. Marayika w'Imana akomeza kuhagenda genda, nta na kimwe cyakwinjiranye. Ibyo ni ishimwe rikomeye, ni ishimwe twashimira Imana. Reka turambure ibiganza duhereze Imana icyubahiro. Ababyeyi bavuze impundu, abagabo tuyikomera amashyi. Reka twakire korali Shalom iririmbe bashyireho igiseke cy'amashimwe. Dushimira Imana yakoze ibyo. Ni Imana yo gushimwa, ni Imana yo kwiringirwa, kandi ni Imana yo kwizera. Reka dusabe n'ubundi mutama asengera uwo mwanya twese duhagurutse dufite ibyo twashima Imana. Reka twese duhaguruke dushimire Imana. Zirikana ibyo Imana yakoze maze uyishimire. Uti Imana nanjye ndagushimiye, warakoze Mana, cyubahiro ni cyawe. Karibu ukoze Imana. Imana ishobora byose. Yo warakoze. Cyubahiro ni cyawe. Amen. Nimuze
umwami wacu Yesu Imana Data izatwiyakira abamarayika baducuranire yemwe ntabihangane y'ibigeragezo nimuze twigire i Yerusalemu tujye guhabwa ibyo twateguriwe duhanagurwa amarira twarize dutegejwe
n'umurongo wa cumi igitabo cyayo ibice byaho 9 n'umurongo wa 10 paji ya 486 isezerano rya kera aranditse ngo niyo ikora ibikomeye bitarondoreka ndetse n'ibitangaza bitabarika. Amen. Nakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya. Amen. Tuzamura amaboko turamukanye mu izina rya Yesu. Imana igiye kutugira muri iki gitondo tukaboneka mu nzu yayo. Imana nibihere icyubahiro. Yabanye natwe muri iki cyumweru, namwe bana namwe nibishimire. Haleluya. Amen. Nabwiye ko uyu munsi turi buze gufata umwanya tugasenga. Tumaze iminsi tuganira ijambo ry'Imana, ariko ndagira ngo baze namwe mashimwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mukomere amashyi mu izina rya Yesu. Abakristo beza mukunda ijambo ry'Imana rwose nta kibazo n'izirengera. Haleluya. Amen. Arigisha ngabona turi kumwe rwose mukomeze muvuge neza mu izina rya Yesu. Amen. Shimira ubwitorero rya hano batwakiriye mwese Imana ibamugishe. Amen. Ndagira rero ngo dufate umwanya dusenge mu minota dufite. Iki cyumweru tuze ku ijambo rivuga ngo kwizera Imana utaraniba. Nimba twari turi kumwe Imana ibamugishe. Dusanga dukwiriye kwihangana kugira ngo nitumara gukora ibyo Imana ishaka duhabwe ibyagize gute byasezeranye. Usanga gusenga kwiza ni ugusenga umuntu yifashishije ibyo Imana yavuze. Tugira tuva mu Uwiteka niwe bivuze ko azatugirira neza, Uwiteka niwe bivuze ko azagaruka. Dusanga tudakwiriye gucogora Yesu ataraza. Imana ibamugishe. Soma ijambo ry'Imana iri mu Rwandiko rwandikiwe Abaheburayo ibice byaho 11 n'umurongo wa 36. Aho ngaho tuza gusoma no mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Luka ibice byaho 18 n'umurongo wa 1 kugeza ku wa 8. Turakomeza turaganira tuvuga ku byabaye na Elisa, uburyo Elisa yatitirije Elisa cyamushakaho iza kurangira ageze ku ntego yiwe. Tuvuga ibyaba Ana n'aba Simiyoni mu bice byaho mu bice by'ubutumwa bwanditswe na Luka ibice byaho 2. Dusanga uburyo bategereje Imana bafite ihumure, biza kurangira babonye umwami Yesu. Amen.
izina rya Yesu. Imana ikora ibikomeye bitarondoreka. Igihe cyo gukorera mu izina rya Yesu. Amarira umaze iminsi urira, Imana ikuzanira umunezero, Imana ikuzanira ibyishimo, Imana ikugarura umufasha wawe mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dusenge kuri ba bantu bafite imyenda, kuri wa mukobwa pfushije ukwicurenge kandi mbonye baragusize ahantu, ariko Imana igiye gukura ahantu badusize. Ndagira ngo duhaguruke dusenge Imana, twinginge Imana. Ari ba bagore navuze, duhaguruke dusenge Imana. Haguruka bwira Imana ngo ndi imbere yawe, kandi mujye mutakwizera. Ntabwo nimusubira mu buhamya, kuko hari ibintu nagiye mbonesha amaso ngo Imana irabikoze bitewe no kwizera Imana. Imana ni data wa twese mwiza. Tarahore Sandra before the God. Ndabona n'undi muntu baroze hano, uburozi buhora bumugabuka. Nawe nahaguruka Imana imugirire neza. Tito telebando, shiribini bondre de fa. Kotela bane hi. Imana ishimwe ndabarambiwe. Imana ishimwe ndabarambiwe. Nukuri Imana ikuriza gukorwa n'isoni. Ikuriza gukorwa n'isoni. Ikuriza gukorwa n'isoni. Kuko ndabwiye ngo ni amafaranga y'uko. Rwose Imana ikuriza gukorwa n'isoni, kumugaragara abantu bose bakabibona, muri karitsiye bakabibona, ariko Imana ikubiciye ibanga. Imana iragutabaye kuko Imana ni umubyeyi mwiza wuje urukundo. Ndagira ngo dusenge mu izina rya Yesu. Uri Imana y'Imana, uri Imana ifite ubutware, abantu baguca imbere yawe, rero abantu bisubiza bwazo, ntabwo dukoze isoni kuko ni kuri. Uri Imana yacu, uri Imana y'imbaraga, mu izina rya Yesu. Ohara abantu bawe ntabashoboye kubona sore dega bagutegeye amoko mwawe. Reba igikwiriye ibiganza, reba igikwiriye ibiganza, baraguca imbere yawe. Niwe wo kwizerwa, niwe Mana ugira ibyo ukora kandi ukabireba ukanabikomeza. Reka abantu bakubone uko twagiye tukubona mu izina rya Yesu. Turagushimiye tukomeye amashyi kuri Imana. La sottile buone sa, non ci tutto Mozambique. Irambye ngo nta mugisha wawe uriyo, uzagaruka umeze gutyo amaboko. Ubwo Imana nigutumyeho, Imana ikubona. Turabashimiye mwese. Haleluya. Imana ni data wa twese mwiza, iratuzi n'amazina yacu. Ntabwo ushobora kugira umubyeyi neza ngo nawe ufite umutima nta kintu izina bagenda batora. Imigunzu y'intare ibasha gukina no gusonza, ariko ibashaka Uwiteka bazagira icyiza. Ganga no kwizera icyo bikoresha, ugatekereza wihanganye. Haleluya. Wizeye ko ibyo utabona ejo wabibona. Narababwiye ngo igishoro ni ikintu ubuzima. Haleluya. Igihe ugihumeka ibintu byose bigira gute? Birashoboka. Murangije nawe? Imana ikomeye. Ashimira Imana y'ijuru izabajyana. Haleluya. Umugisha ibahire mwese muhabwe umugisha mu izina rya Yesu. Reka tumuhe akanya gatoya gato cyane, ntabwo azongera kubana natwe, azongera agaruke yadusuye, ariko reka tumuhe akanya agende ahari icyo atubwiye. Haleluya, haleluya. Amen.
biberaho kugira ngo bikubere icyitegererezo, kuko bakubajije ngo hari uwo uruta. Uramutse urebye ku bantu bakunyuraho, hari ukuntu uvuga ngo ntacyo nshoboye, ariko urebye inyuma hari uwo ati uyu nawe nanjye nawe, kubera iki hari impamvu. Imana ni nziza, data wa twese uko mwakubise ntabwo yita ko waba wifashije cyangwa utifashije, gusa iyo ubashe kuza imbere yayo. Abo twatangiranye navuze ngo iyo ukijijwe igice cyangwa ukizwa nabi bigenda bitera umwaka. Ndabasaba kutazitera umwaka. Abahabaye kugira ngo barumvise ko nababwiye ko Imana yankoreye, aho yankoreye naho yangejeje, ko nari mfite ikintu nakora uretse Imana yabikoze. Nejejwe Imana kuba twarabaye muri iki cyumweru cyose, yarahabaye kandi yarahabaye namukunda kubarinda. Iminsi mikeya itarenze icyenda cyangwa n'igice, hano ni mu rugo. Iyo ndi hirya iyo ngiyo ndavuga ngo hakurya mba ntekereza ngo igihe cyose uzatubikora n'abakunda naho hakurya hariyo bene data ngo arasaba intashyo kugira ngo ningira nzaba atashyizwe ati bene so bari kumwe abantu babaye intashyo. Haleluya, haleluya. Amen. Yego nagera muri Amerika hari bene data bariyo azabadusubiza kandi twamuhaye intashyo, kandi bene data ni inshuti yacu cyane. Imana yarabimuhaye umuterankunga wa Nibature. Ndakomeza Imana amashyi. Uzajya ukirika aho uzajya tubona uzakomeza gukurikirana ibihe byiza tugira muri mwe. Niyo mpamvu mwabonye n'umuhungu ari hano arimo akamera, ntabwo akamera ibyo gushyira kuri ntuza yiwe kuri channel yiwe, niya Nibature ya Gasabo. kugira ngo uzajye kureba ibindi bidafite umumaro kuri telefone yawandikaho ngo Nibature Gasabo n'ibyigisho bya Imana ibahe umugisha. Ngahinga mu gitondo bari gatoya, ariko dukomeje kunezererwa Imana. Mu nzu y'Imana ni heza. Reka dukore umurimo w'Imana dutanga icya cumi n'amaturo ndetse n'ituro ryo guherekeza abashyitsi. Sabe n'ubundi Kristo asenga Imana, dukore umurimo w'Imana. Korali Shalom iririmba natwe dukomeye. Mana turagushimiye ku mbabazi zawe, wavuganye natwe Mana hano mu nzu yawe, twavuga twabonye neza yawe. Mana umuntu wese umuremere kwizera, imigisha myinshi twakira ahantu. Mana umuntu wese akwiriye kwizera mu mutima we kandi dukomereza amaboko Yesu. Tugushimiye ku ijambo ryawe twakiriye, komeza kuba imbaraga, dukomereza amaboko umuntu wese umurinde, bwiza bw'Imana bubane natwe iminsi yose. Tugiye gukora umurimo wawe gutanga icya cumi n'amaturo, ndetse umuntu wese umugisha ugiye kurambura ibiganza byawe icyo atanga nakugirire neza, twese hamwe tugiriye neza, twambaje twese dukoze mu izina rya Yesu. Yeah.
Ayúdame,
yavuganye natwe, Imana igendanye natwe, Imana yatangiranye natwe, Imana isezeranyije natwe, ntihabwe icyubahiro. Itangazo rya mbere nuko Yesu ari umwami. Imana yacu ishimwe, dushimiye abakozi b'Imana nk'uko twabivuze, dukomeje rwose kubasengera no kubasabira umugisha. Imana ibahe umugisha, umuhate wanyu usubiza ku mwami. Imana mwazindukiye imbere y'iki cyumweru cyose n'iminsi yose mwitanze muboneka mu nzu y'Imana. Imana yacu ntikiranirwa, ntabwo izibagirwa iyi mirimo. Imana yacu ishimwe. Kandi korali Shalom namwe Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, batugiriye neza. Abakristo twese muri rusange tubasabira umugisha muri bo. Kandi bakiri imbere yacu twifuje kubaha intashyo ku cyumweru. Bazateranira muri Dove, muri rya teraniro ryo ku cyumweru, nibo bazarihimbaza. Urumva rero ko Imana yatangiye gukora imirimo n'ibitangaza. Nuko bigenda, nuko bitangira. Haleluya! Rero ari saa 8 abazifuza kubaherekeza ni karibu rwose muri Dove. Baba bafite amateraniro meza, niba tubikomeza itabaye mu gitondo bo bayikora ikigoroba. Ubwo rero korali Shalom, abakristo twese tubahaye intashyo. Kugira ngo muzabisubize ubwoko bw'Imana. Intashyo muzazijyana, muzazishyikirize izina rya Yesu, kandi muzakora umurimo neza. Imana izabane namwe. Murabizi ko kiriya cyumweru, iki cyumweru tugiye gutangira nicyo kwitegura kwakira korali ya Nibature yo muri Dove. Urumva ko ari ubushuti bugenda bugenda. Kuwa gatandatu korali yo muri Dove niyo izakora umurimo w'Imana hano, tuzayakira. Tuzaba icyo cyumweru tuganirizwa n'abakozi b'Imana bo muri Dove, bo muri korali ya Nibature cyangwa se abayobozi ba Nibature, nibo bazatuganiriza guhera kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu korali yacu. Urumva ko dufite ibihe byiza, tuzagira ibihe byiza. Korali zaza tuzavuga neza, tuzitegura, tubakire, twakundi tugenda twakira abashyitsi batahe baguwe neza, bavuge bati twageze ku mubyeyi, twishimye, twanezerewe. Ndabizi ko muzabigenza neza. Imana yarabahamagaye kandi izabakoresha n'ubutwari. Imana yacu ishimwe. Uyu munsi ni kuwa gatandatu, nta gahunda zikomeye dufite. Dukomeje kurimbisha inzu y'Imana, dukomeza kubwira abakristo ndetse n'abashyitsi ni karibu umurimo w'Imana. Hari konte y'inyubako, twebwe Nibature murabizi ko Imana yadushoboje ikaduha guhingura, tugahingura, ibintu byagenze neza, itorero ryarishimye, baranezerewe, baguwe neza cyane. Baravuze bati abantu bo muri Nibature mubarikiwe sana. Umugisha n'Imana twayikuye mu ba mbere. Imana yacu ishimwe. Ndetse twabaye n'urufunguzo, mbona abandi bagenda bashyiraho amafaranga, bazana amafaranga bayashyiraho, ariko Nibature yari yafu. Tujya tuzinduka mu gitondo, hari ibintu tugenda twigizayo, tugenda dukubita, tugenda dukumira, duhirika, abandi bagatambuka hameze neza. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Haleluya! Ubona mudashaka gutaha ariko nimuhaguruke. Haleluya! Reka tuzakomeze kuwa mbere, muzinduke, murarike. Ndabona Imana igiye gukora bya bindi yatubwiye. Muri ibyo Imana yatubwiye, yatubwiye ko Nibature tuzajya turenga hakurya iriya hariya. Kandi turashaka ko dukora isawundi proof, tukajya dushyiraho mikoro, baririmbyi bagacuranga, bakazana ingoma, ibintu bikaba bikomeye cyane. Tugatumira abavugabutumwa bo hirya no hino baturutse kure, tukabaha mikoro bakavuga Imana. Dukomeze gusengera iyi nyubako rero
kugira ngo bizagende neza, amajwi ajya aguma hagati muri twe kandi dukomeza gukora. Imana nigira ikigupfumbatisha, sari mu nzu y'Imana bitsa inyenzi n'ingese bitagera, hano ubitsa konti yawe ikaba ikomeye cyane, nta wandi. Imana bamugisha reka n'ubundi umukozi w'Imana nasikumwe tuganiriza adusengera Imana. Data tuzamusingiza twifuje ko korali yaho ya Nibature nayo izadusura ku itariki 17. Urumva ko dufite ibihe byiza i Gasabo. natwe no kujyayo, natwe tuzajyayo dushaka gukora ikintu gikomeye. Nibature Kigali mu mujyi wa Kigali kaba amateka. Tutegere Imana ibiganza. Mana y'imigisha yose, Imana y'urukundo n'amahoro, Imana itanga imigisha y'ubutaka n'amahoro, usende ubwoko bw'umwana, reka bahabwe imigisha, bajye umugisha bajya no kumaza, bajye umugisha mu byo bakora, bajye umugisha mu muryango, bajye umugisha muri iki gihugu, bajye umugisha mu wabo, bajye umugisha wo kuzatubona, bature umugisha muri iri torero, mu izina rya Yesu, umugisha wo kubaho, tuwumwabweho, witeka Imana nyir'ingabo, ubarinde umuntu mwami Yesu, itorero birinde, bigirire neza mu Rwanda, tugiye gutandukana, bavuze byinshi, bavuze gutanga akazi, badafite akazi, uvuga byinshi bazamwami Yesu, no kuzamura amajyambere yo gushima, tuvuga ineza yawe, tuvuga ibintu wakoze, urakoze muri bari byo gusenga, Bana na buri muntu, turinde bwa ngoba, rero tuzabaza kwitanga amahoro, mu izina rya Kristo ryafashe nizeye, amen.